Guhaye ikaze cyane kuri channel. Nizere yuko umeze neza cyane aho uherereye kandi uri kugira ibihe byiza. Ngushimira kandi kuba ureba video y'uyu munsi. Niba uri mushyashya, ntiwibagirwe gukora subscribe kuri channel kuko tubagezaho ibiganiro byinshi bitandukanye. Niba kandi usanzwe, urakoze cyane kumfasha umwanya ureba video y'uyu munsi. Uyu munsi rero ndagira ngo nganire n'abamama ndetse n'abakobwa, mbahishurira ibanga rikomeye cyane. Mukobwa cyangwa se wowe mudamu, niki wakora iyo ubonye umugabo wawe cyangwa se umusore mukundana ahinduye imico, atagikunda cyangwa se atakikwereka yuko akwitayeho nkuko byari bimeze? Uyu munsi rero ndashaka kugira ngo nganire namwe kuri iyi ngingo. Ikintu cya mbere nshaka kugira ngo nkubwire hano, banza umenye neza niki kiri gutuma uyu muntu cyangwa se uyu muntu kware wawe, uyu musore mukundana, ari guhinduka umunsi ku wundi. Burya iyo ubana n'umuntu mukundana, akenshi umenya imico ye, umenya niba ababaye cyangwa se ukamenya niba yishimye. Akenshi uramumenya, umenya iyo hajemo agatotsi, iyo ubona behavior iri kugenda ihinduka, urabimenya kuko muba mwarabanye igihe kirekire cyane. So rero iyo wabonye ibintu bitari kugenda neza, ni byiza kubanza kumenya uti source y'ibi bintu iri kuva hehe. Ese ni ngewe iri guturukaho? Ese birimo biraturuka hanze? Iyo wamaje kumenya source cyangwa se ikintu kiri gutuma uwo muntu ahinduka, bishobora kuba ari imirimo myinshi se ku kazi yaba afite, bishobora kuba ari se ibibazo biri mu muryango we aho akomoka, bishobora kuba se hari ibintu byinshi bitandukanye bishobora kuba bituma ari muri iyo situation kano kanya. Ubona yuko mu by'ukuri nta morale, mu by'ukuri arakonje cyane, byatumye nawe ukonja ahantu hose, mbese urumva yuko nta kintu na kimwe gishobora gufunksiona kano kanya neza kubera yuko ari muri ibyo bibazo. Se normale yuko buri muntu wese aca muri ibyo bihe, ariko iyo wamaje kumenya neza uti source ni iyihe, ni iki kiri kubitera, icyo kizagufasha gutuma ufasha uwo muntu gusubira aho yari ari kugira ngo umubano wanyu ugumye guhinduka. Ikintu cya kabiri rero wakora ahangaha, iyo wamenye source iri kubitera, ni akazi se kenshi yirukanwe se ku kazi cyangwa se ibibazo byinshi, iyo wamaje kubimenya akenshi usanga bigunze badashaka no kugira ngo bavuge, ukabona yuko bashaka kugira ngo bafate wa mwanya wabo personnel kugira ngo bijye kuri icyo kibazo muri kamere yabo, ubundi abagabo niko bameze, ntabwo bakunda guhita bavuga ibibazo byabo ku kanya, bumva yuko bakwicara bakabanza bakiga kuri icyo kibazo, kikabanza kigakemuka, then bakegera umukunzi wabo cyangwa se inshuti kugira ngo icyo kintu kijye hanze. Iyo rero wamaje kumenya source, ni byiza kumwegera ukamubwira uciye makeya uti ese wakwifuza yuko tubiganiraho. Iyo rero umuhaye iyo opportunite, mu by'ukuri nta kintu kibanezeza iyo babonye yuko hari umuntu wifuza kumenya ibibazo byabo kandi ubahaye karibu kugira ngo icyo kintu nacyo bakimenyeho, icyo kintu kikemurwe muri makeya kugira ngo umubano umere neza. Rero iyo wamuhaye iyo opportunite yo kuba umwegereye ukamubwira uti tubiganireho, eske iyi ni good moment cyangwa se uyu ni umwanya mwiza cyangwa uracyakeneye umwanya wawe kugira ngo uze kwifungura tubiganireho, uzabimenya mu bikorwa bye. Niba kugira ati ndumva ntari tayari kano kanya kubiganiraho, it's okay, umuha space ukamubwira uti ni wumva koko mu by'ukuri uri tayari yuko tubiganiraho, ndahari, don't worry, unsangaho ndi cyangwa se umbwire mu by'ukuri turabiganiraho, ntumwereke ako gashiha cyangwa se umufatanye n'ibyo bibazo arimo, mu by'ukuri muhereze iyo space abanze abyigeho kuko niko bameze muri kamere yabo. Ikintu cya gatatu ugomba gukora ahangaha, ntumutererane. Hari igihe umuntu ahura n'ibibazo cyangwa se ukabona yuko imyifatire ye yahindutse,
muri wowe ugatangira kwimagine ibintu byinshi, ugatangira ku kreye ibintu byinshi mu mutwe wawe, uti ntaba kinkunda cyangwa si ibintu byarahindutse, ugatangira nawe gufata ingamba zawe. So muri kano kanya iyo ubonye ko umukunzi wawe mu byukuri ari muri iyo moment, ntabwo ari kukwitaho uko bimeze cyangwa se hari ibintu byinshi utari kubona aho wari usanzwe ubona, so ntumutererane nawe ngo umuterere iyo ngiyo, uti n'ubundi ntabwo ari kunkorera ibingibi, ntabwo ari kumpa ibingibi, nta n'umwanya wo kugira ngo nanjye mbimukorere. Hawe rero mudamu mukobwa, iyo wumva mu by'ukuri ushaka kugira ngo wubake urugo rwawe cyangwa se ukomeze umubano wawe, iyo ubonye bimeze gutya uramwegera, ntumutererane. Niba ari ku kazi se yagasubiyeho ibyari stress zari ziri ku kazi, mwohereze message umubwire uti it's okay, nubwo ibihe bitameze neza ndacyagukunda. Niba utameze neza mu by'ukuri akabona yuko hari umuntu umwitayeho, iyo akenshi babonye yuko ubitayeho mu bibazo nk'ibyo ngibyo, akamenya ati uyu mukobwa cyangwa uyu mudamu mu by'ukuri arangaragariza yuko niyo byaba ari mu makuba cyangwa se nkaryama hasi, ubuzima bukasa nkaho buhindutse, ntabwo yantererana. So akabona umuhe support muri ibyo bihe, yani ibintu bimugaruramo imbaraga nyinshi, kandi rwa rukundo rusa nkaho ruzimye mu by'ukuri rukongera rukaka kandi ukabibona. So gerageza umutererane muri ibyo bihe, mwerekeye yuko umwitayeho bishoboka byose, text message communication yawe ntije hasi, igumye ijye imbere aho kugira ngo nawe umufatanye n'ibibazo ashaka kuba arimo. Iyo kandi ubona yuko atameze neza muri iyo ka, akenshi abasore cyangwa se abagabo ikintu kibashobora cyane kubona basubira muri mood ni iyo basohotse hanze, akenshi ukabona bagiye muri siporo. Siporo ni ikintu cyiza cyane gishobora kuba cyatuma agarura imbaraga muri we, agarura agira ibitekerezo, you know, akajya muri hanze agakura n'uwo muyaga, agatembera, ibintu byitwa stress bigasa nkaho bigabanyutse. Rero wowe mudamu utangiye kumushishikariza cyangwa se wowe mukobwa uti ese sheri wakwemera yuko tujya gukora siporo, then ukamuha iyo support uti reka dusoke hanze, reka tujye gukora siporo, ni ikintu nacyo navuga yuko gihita kigarura wa mwete cyangwa se zambaraga wabonaga ko yagize nkeya, so ukabona ko agaruye imbaraga muri we. Urubatse se ufite abana, mu by'ukuri hari igihe bava ku kazi ugasanga ibintu byakomeye cyane, noneho n'abana mu rugo bikaba ari urusaku. Abana ni umugisha, abana ni ibyishimo bya famiye, ariko iyo hajemo ako gatotsi ukabona yuko umutware wawe afite ibibazo byinshi mu by'ukuri, n'abana mu rugo ukabona yuko baraho ngaho barimo nabo barabona yuko papa asa nkaho atishimye cyane. Wowe mudamu rero niki wakora? Shaka umuntu ugufasha abana kano kanya, ashaka mu babysitter agufasha abana bawe, niyo byaba ari amasaha makeya abiri atatu, ariko ubone umwanya uhagije n'umutware wawe, musohoke hanze, mutware se muri resitora nziza, mutware se ku mazi, mutware ahantu mu by'ukuri ntabana bari iruhande rwawe. Nta kintu kibashimisha nk'icyo ngicyo, iyo basubije amaso inyuma bakabona bya bihe mwagize mbere mutari mwabyara, ukongera ukamuha iyo moment yuko muri mwembi gusa, mugiye kureba movie se, mugiye gusura abantu, you know, ugashakisha ikintu gishobora gutuma yagarura mood. So kuba washaka umuntu gufasha abana ukamwishyura amafaranga make, cyangwa se niba ufite abavandimwe bakaza bakabagusigariraho, ugafata akanya kawe gahagije wowe n'umutware wawe, ukamukorera ibintu byiza cyane atashobora kwibagirwa, ni ikintu cyongera kika byutsa umutima we, kikongera kikamusubiza muri mood. Ikindi kintu hano wakongera gukora, iyo wabonye ako kanya ukabona umuntu ugufashije abana, yewe ati nzabagufasha n'iminsi ibiri, wowe mudamu nyaruka ujye ahantu neza uzi, hari hoteli nziza, you know, numara kubona hoteli uti reka tujyeyo iminsi ibiri itatu, yewe musubire muri honeymoon, you know,
fata uwo mwanya mutware kuri iyo hoteli, umwiteho nk'uko bishoboka kose, umukunde, umwereke uti it's okay niyo waba uri guca mu bihe nk'ibi ngibi, ndahari, turi kumwe kano kanya, twageze umugisha, hari umuntu dusigariranye abana twizeye, ariko kano kanya ni njyewe nawe, ndagira ngo wongere ugarure ya mude twari dufite. Rero icyo ni ikintu cyongera kikatsa wa muriro muri bo, mu by'ukuri ukabona yuko bagukunze, bakwitayeho bishoboka cyane. Nyarukira se mu gikoni, uri mu rugo nabwo nyarukira mu gikoni, ukore ku nganzo, mu by'ukuri ukore maji mu mitekere. Urabizi indyo akunda kurya, yuyiteretse ku meza atangira kuvuga ati wow, wankoreye surprise, wazanye bya biryo tena. Niba ubona ari muri iyo mood, genda ukore kuri ya masafuriya yawe, genda ujye mu soko ugure bya bintu uziko bimunezeza, biteke neza, bishyiremo imbaraga wowe ubwawe, abibone yuko mu by'ukuri wamwitayeho. Icyo nacyo ni ikintu kigarura ako kanya wa mwete, cyangwa se kwa kuba yakongera kugarura imbaraga muri urwo rukundo rwanyu. Ikintu cya nyuma hano nakongeraho, iyo ubona nta kintu kiri kugenda neza mu mubano wanyu, ni byiza kwegera abantu bakuze. Abantu bakuze burya baba bafite experience nyinshi cyane, baba bazi ibintu byinshi bikomeye, kandi byaba byiza cyangwa ibibi bakabikura giraho muri makeya, bati nukuzubakwa, nukwihangana, ni gutya ni gutya ni gutya. Kuko abantu benshi birukangira mu mubano, akenshi bahura n'akantu gatoya akaba aribo ba mbere bavuga ati you know, mvanyemo akarenge kanjye ndagiye. Iyo rero wabonye ibintu bitangiye guhinduka, umutware ntabwo ari kukwereka uko byari bimeze mbere, ibintu biri guhinduka, gerageza wegera abantu bakuru, abantu babifitiyemo inararibonye, abantu bashaka kuguha ibitekerezo bikubaka, ndetse n'ikintu ushobora gukora kugira ngo uwo mubano wanyu ukomere cyane. So bakubwira amabanga menshi yatumye babana iyo myaka 30, 40, imyaka 10 se, bakakubwira ibyiza n'ibibi byabyo, bakakwihanganisha. So ukumva nawe urakomeye, ukumva ntucitse intege, ukumva yuko koko urukundo ni urugamba nk'urundi. Habamo imisozi n'ibibaya, habamo ibyiza n'ibibi. So iyo wakundanye rero, ibi byose ugomba kubyakira yuko bishobora kubaho. Nibyo ngibyo rero nagira ngo mubwire uyu munsi. Nizere yuko wowe ufite ikibazo cyo kubona umutware wawe cyangwa se umusore mukundana mu by'ukuri asa nkaho yahindutseho gatoya, gerageza ukoreshe izi technique urebe yuko zigufasha, kandi niba zigufashije ntiwibagirwe gutanga thumbs up kuri iyi video, kandi sharinga n'inshuti zawe kugira ngo zifashe n'abandi. Naho utaha rero, Imana ibarinde aho muri hose. Bye bye.